Mana turagushimiye uyu mwanya tuje hano imbere y'amaso yawe tuje kuvuga ubutumwa mu ndirimbo turagusabye rwose kugira ngo tuyobore kandi ubutumwa bukwize hose ijambo ryawe rive muri izi ndirimbo kandi rikize imitima yacu twebwe abaririmba hamwe n'abumva bose turagushimiye kubyumva dushima kuko izina ryawe rihabwa icyubahiro tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Abaroko sivya gobyo mwisi bose baza koranwa Abazatumira zajana nabo Umwami nagaruki kondera gereza Amateka zabagiye gucibwa Azaba yabararitse Umwaza Bahamagara Azaba yabararitse Abazatumira zajana nabo Azaba yabararitse Umwaza Bahamagara Azaba yabararitse Abazatumira zajana nabo Uwo munsi abapfuye muri Kristo bazazurwa Bazava mu biturongo we rwose Abo yitoreye bazimana nawe mu ijuru Ubwo azagenda azajana nabo Azaba yabararitse Ubwo azaba bahamagara Azaba yabararitse Abazatumira zajana nabo Azaba yabararitse Ubwo azaba bahamagara Azaba yabararitse Abazatumira zajana nabo Niyo tuzajya dukorera umwami tudahwema Tuzajya dusingiza urukundo rwe Maze ubwo tuzarangiza imirimo yacyo ku isi Tuzateranywa tujanwe mu ijuru Azaba yabararitse Ubwo azaba hamagara Azaba yabararitse Abazatumira zajana nabo Azaba yabararitse Ubwo azaba hamagara Azaba yabararitse Abazatumira zajana nabo Mwijuri imbere y'Imana Fite umuntu uvugira N'umukuru w'abatambyi Kandi yitwa Rukundo Mpamya yo ku izina ryanje Ndiye ku mutima we Ukavugira Nibukije gukiranirwa kwanjye
ashaka kunihebesha yatubera mu ijuru devayo mukiza wanje wabikuyeho rwose kera yarambongereye nuko sinzarimbuka kera yarambongereye nuko sinzarimbuka uwiteko mucamaza ambone w'amaraso tashira urubanza rube anyito kiranuka yaranshunguye ngonguwe niko kunyishingira obada pamasingipfuye jena Yesu turumwe ugada pasingipfuye jena Yesu turumwe ugada pasingipfuye jena Yesu turumwe ugada pasingipfuye jena